nta muntu muzima ufite umutima ukize wagambirira kubabaza undi muntu nta n'inyungu ari bubikoremo, ariko ibyo bintu birahari. Aho umuntu aguhindura umusazi ukagera igihe ukagira ngo warasaze, aho umuntu akubwira ko nta bwenge ugira ukagera igihe ukagira ngo nta bwenge ugira, aho umuntu akubabaza akavuga ati nzakubabaza kuko abantu barabizi ko njyewe ndi umuntu mwiza, kugeza igihe uzijyana ukivana muri uru rugo. Ubundi gukora ibintu bikanga ubwabyo birababaza. None iyo ufite umuntu wakubabaje bibabaza dubloma, bibabaza twice. Kubera iki? Urarwana no kubihisha ibyakugoye, wenda ni urugo rwasenyutse, ni business itagenze neza, wize suratsindwa, fiance se yakwanze, bya bintu bitagenze neza utekereza ko umwanzi wawe azabyishimira. Uragira kurwana nabyo ku nshuro ya mbere kuko ubwabyo birababaza, ugira no gushyiraho izindi mbaraga zo kubihisha wundi waguhemukiye, kuko udashaka ko amenya ko weshuwe, ko wafeirinze, ugasanga ntabwo unezerewe ubuzima. Ubundi umuntu watubabaje twakwifuza ko atatuba hafi, ariko iyo tutamubabariye, iyo tutabishyiriye Kristo ngo adushoboze, duhorana nawe mu byishimo, tuba turi kumwe mu mubabaro, tuba turi kumwe. Ni ukuvuga ngo mu bintu bizadufasha gukira ibikomere. Data, mu izina rya Yesu, nongeye kugushimira ubuntu bwawe bwinshi. Bakobwa bawe bahoze basenga bavuga ubuntu bwawe, tugizwe nabwo, nibwo buduhagaritse, ibyo dufite byose ni kubera ubuntu bwawe, ibyo turi byo, imbabazi twakiriye muri Kristo, byose ni ubuntu bwawe. Uyu munsi twarababariwe, twaratsindishirijwe, amazina yacu yanditswe mu gitabo cy'ubugingo, atari ukuvuka neza, atari imirimo myiza, atari ukwitwara neza, atari ubunyangamugayo, byose kubw'ubuntu bwawe. Ndagushimira rero umuntu wongeye kuduha uyu mugoroba wo guterana nk'abana bawe, ndetse cyane cyane abakobwa bawe kuri iki gicaniro mwami cyo muri iki gihugu. Urabazi, urabakunda, warabegeranyije kugira ngo batyazanye, warabegeranyije kugira ngo bahugurane, warabegeranyije kugira ngo bakundane, warabegeranyije kugira ngo bashyigikirane, maze bubakwe muri wowe, uba Imana hagati muri bo, uba Imana mu miryango yabo, uba Imana ifite umwanya. Uyu mugoroba mwami duterana, twongeye kubwira ngo tugufitiye umwanya. Mubiduhiga byinshi, mubituzengurutse, mubitubuze umwanya nk'uyu nguyu, wadushoboje tubona uyu mwanya, none reka ukubere igitambo kiguhumurira neza, igitambo kikunezeza mwami w'abami. Tuje kukubwira ngo imitima yacu iragushaka. Ni wowe ufite icyo watubwira kigakomera kikabaho, ni wowe ufite icyo warema Uwiteka Mana Nyiringabo kikaremeka kigafatika. Dore ko ibyo tuganiraho mwami biragoye ubwabyo kubivuga, ariko noneho kubibamo biragoye. Gukira ibikomere biragoye, kubasha kubabarira biragoye, ariko ni umurimo ukorwa nawe wenyine. Ndasenze kugira ngo imbaraga zawe zitumanukire twese, twese uko tungana, dufite aho twakomeretse, dufite aho twababajwe, dufite ibituremereye, dufite abo tubasha kubabarira n'abo tutarabasha kubabarira. Turasenze kugira ngo dusange, ukore operasiyo spesiyale mu mitima yacu, utwiyereke, udukize. Hari n'ibyo tuba tutazi ko bihari, ariko turasenze kugira ngo udukize, duhinduke umuntu wuzuye. Ijambo ryawe ryarambwiye ngo waje gutanga ubugingo kandi bwinshi, anabondance, buri furu, busendereye. Turashaka ibyo byose Kristo wadufatiye bisendereye. Ntabwo dushaka gufataho agace gatoya ngo twarakijijwe, ariko twuzuye umunabi, twuzuye umunkanyari, tutaryohewe n'urugendo. Turashaka gufata buri kintu cyose wadufatiye, kintu cyose waduhereye mu gakiza, kintu cyose kiri muri wowe Kristo, turashaka ko cyaba umugabane wacu. Ngwino ukora umurimo hagati muri twebwe, bizana impinduka aho turi, bizana impinduka ku batureba, bizana impinduka mu bo tubana, bizana impinduka hirya no hino mu bwami bwawe. Mwami tubashe kuguhagararira neza, dufite urukundo rwawe rutwuzuye, tubasha guha abandi. Yesu wadukunze tudakwiriye, udukunda turi babi, n'udukiza, urukundo rwawe ruratwuzura, tubashe kurutanga muri iyi si idafite urukundo. Ngaho bana natwe, utugire neza, ugire neza abakobwa baduteranye uyu mugoroba, ugire neza abazakurikira ijambo, hanyuma rizamanukana imbaraga zikiza buri mutima wese. Mwuka wera turakwizeye, ni wowe mwigisha mwiza, ni wowe muhanga, ni wowe munyabwenge, ni wowe utanga imbaraga, ni wowe ukora ibintu bigafatika bikarama, mwami w'abami, bikagumaho, bikaduherekeza mu minsi yose dufite hano ku isi, kugeza igihe tuzajya kubanira na Kristo mu ijuru. Turakwizeye kandi tuguhaye icyubahiro, ni mu izina rya Yesu dusenze. Amen. Amen. Imana ibahe umugisha, Imana ibagire neza. Ndabanezerewe cyane, ndabishimiye. Murakoze gukunda Imana, murakoze gutanga umwanya wanyu, Imana ibahere umugisha. Ntago bijya bipfa ubusa. Muzabisarura vuba bukiri n'ahangaha, kandi tubikiwe n'ubugingo buhoraho. Topic rero mwampaye ko twaganiraho mu by'ukuri irakomeye. Akenshi uko umuntu agenda yumva ibintu byinshi bigoye biba mu isi bibabaza, niko topic nk'iyi ngiyi yo gukira ibikomere, ndetse no kubasha kubabarira uyivuga wigengesere, niba ariko navuga
iyi si yuzuye ibintu bibi byinshi. Iyo turi bato habe mu gakiza cyangwa se habe mu myaka umuntu abatarabona ubuhemu bwinshi bukabije bw'abantu, ariko uko ukura ni kugenda wumva ubuhemu bw'abantu cyangwa niko nawe bugukorerwa, ni kubwibonaho, ni kumubona mu bandi ukumva biteye ubwoba. Rimwe na rimwe umuntu ashobora kuganiriza akubwira ibintu yakorewe n'abantu, uburyo yahemukiwe, uburyo yababaye, ukavuga uti se Mana, ibi bintu koko umuntu yabikira ati? Ariko inkuru nziza ni uko muri Kristo byose bishoboka. Muri Kristo harimo gukira, umuntu arakira rwose rwose akaba mutaraga. Nanone hariho imibabaro yindi dushobora twatereka ku isi gusa tutashyira ku muntu runaka. Umuntu ashobora kurwara agapfa nta muntu wamwishe, umuntu ashobora kujya mu mpanuka y'imodoka agapfusha abantu hafi ya bose. Ibitubaho muri iyi si, ibigera ku bantu nabyo biteye ubwoba. Rimwe na rimwe bavuga ngo isi irenjiste, isi nta butabera igirira kabije. Kuki Imana ibi bintu biba? Ibyo nabyo wabyumva ukumva umutima urahungabanye, cyangwa wakumva umuntu wagezweho n'ibyago bikabije ukavuga uti Imana, uyu muntu yakizwa n'iki? Ariko inkuru nziza tujuru nuko Yesu akiza. Hari ubuhamya bw'abantu Yesu yagiye akiza. Ntabwo tuba tugiye gushyira ku munzani ngo uvuge ngo ibyanjye birakomeye kuruta ibyawe, cyangwa ibyawe birakomeye kuruta ibyanjye. Nuko Yesu abasha kudukiza twese n'uburemere bwabyo uko bingana. Rero kuvuga ku mbaraga zo gukira ibikomere no kubabarira ubwabyo, twakabaye tubicamo topic ebyiri, ariko navuga kubabarira bikaba ukwabyo, imbaraga zo gukira ibikomere bikaba ukwabyo. Ariko turabivuga gato yuko dushoboye, kandi twizeye ko Umwuka Wera azadushoboza, cyangwa se azabyagurira mu mitima yacu. Cyane cyane ibyo dukeneye ntabwo ari topic, ntabwo ari ingingo, ntabwo ari ukuzitondekanya. Ibyo dukeneye ni ukubona uwo murimo wo gukira ibikomere, uwo murimo wo kubasha kubabarira, ni ukubona ukoreka mu buzima bwacu. Ndibaza ko twese ari icyo dukeneye, kandi Umwuka Wera turamwizeye. Mu minsi yashize numvise inyigisho z'umuvugabutumwa umwe, ndetse habaho n'igitabo, habaho na za quotes nyinshi zibivugaho, zivuga ngo love like you have never been hurt, kunda nkaho utigeze ubabazwa. Gukunda nkaho utigeze ubabazwa, nkaho utigeze uhemukirwa na mba, nkaho wabaye muri paradizo, nkaho nta kintu kibi cyakugezeho. Gukunda nkaho utigeze ubabazwa. Ntekereza ko cyangwa ndanibaza ko umurimo Kristo aba yifuza gukora mu buzima bwacu ni uwo nguwo, kugeza igihe amariramo umubabaro wose n'ibikomere byose, nkabasha gukunda. Kuko icyazanye Yesu ni ukudukunda, yamara kudukunda akadukoresha twebwe kugira ngo ace muri twebwe abashe kugera ku bantu batari bakira urukundo rwe. Rero aho twifuza kugera naho ngaho nshobora gukunda n'abadakunditse, kubabarira n'abambabaje, urukundo rwuzuye. Ofete igituma isi yuzuyemo imibabaro n'ingorane, ni abantu bababajwe nabo bakababaza abandi. Uko buriya ntanze nk'urugero rw'abana akenshi bari mu muhanda, yakubwira ngo wenda bakire si abantu, cyangwa se uvuze iki se, cyangwa umunabo ukaba ari mwinshi siwe, ahubwo yarababaye kuva ari umwana, ntiyakunzwe, nta rukundo yabonye. Icyo abasha gutanga ni icyo ngicyo, n'uburakari bwinshi. Burya umuntu uzabona n'uburakari bwinshi, n'umujinya mwinshi, n'inabi nyinshi, nuko yababaye cyane. Ntabwo rero umuntu yatanga icyo adafite. Mu isengesho ryanjye, mu cyifuzo cyanjye tuganira ano magambo, nuko Data yadukiriza imitima kugeza ku rugero umutima wanjye rwose washushanywa n'uwa Kristo, nkabasha gukunda no gutanga urukundo, no kuba we Kristo yangeneye kuba we, nkaho utigeze ubabara, nkaho ntigeze mbabara. Imana yashitugirire neza. Nongera mbwira ngo nta muntu ku isi utarakomereka, ntawubaho. Nta muntu utarakomeretse, yewe nta n'umuntu utazakomereka. Ushobora kuba utarakomereka cyane, ariko isi ibamo ibikomeretse. Nta muntu utarababazwa, ntawubaho, kereka wenda agahinja kaba kavutse uyu munsi, cyangwa se akabebe kakiri gatoya. Ariko umuntu wese ufite imyaka y'ubukure, yigeze gukomereka, yigeze gukomeretswa, yigeze kubabazwa, ni ku isi imeze. Hanyuma wenda tukaba twavuga ko levels zo kubabazwa no gukomereka zirarutana, ntabwo zingana. Niyo mpamvu ushobora kubwira ibyanjye ukumva biroroheje cyane ugereranyije n'ibyawe. Izo nivo cyangwa se izo levels nizo zitangana. Ariko ubundi abantu bose batuye isi muri rusange bafite ibyabakomerekeje, bafite ibyababaje, bafite imiruho n'imibabaro runaka yageze ku buzima bwabo. Bamwe barabikize kubw'ubuntu bw'Imana, abandi baracyabyikoreye nk'uko byakabaye, abandi bageze kuri nivo runaka yo kugenda babikira. Niyo mpamvu ntabwo iki kintu twacyumva kimwe, kuko ntituri no ku rugero rumwe rwo gukira cyangwa rwo gukomereka cyangwa se rwo kubabazwa. Ariko hari ibintu nka bitatu navuze bizana iri tandukaniro ryo kubabazwa cyangwa se ryo gukomereka, ni ibintu dusanzwe tuzi kandi duhura nabyo. Navuga ko izi levels zo kubabazwa cyangwa se izi nivo cyangwa se ibipimo byo kubabazwa no gukomeretswa, twabishyira mu bipimo bitewe n'ibi bintu. Icya mbere, bitewe n'icyo wakorewe ndetse n'uburemere bwacyo. Bitewe n'icyo wakorewe
kikubabaza bitewe n'uburemere bwacyo uzajya muri kategori runaka yababaye cyane yabakomeretse cyane ikindi ahangaha bitewe n'icyakubayeho kuko nigeze kuvuga hari ikintu kitubaho ari nta muntu ukigizemo uruhare ni impanuka ni ikiza ni indwara ni ibyago se ibintu nk'ibyo ngibyo ni ukuvuga ngo izi revo cyangwa izi nivo bizadukomerana bitewe n'icyo twakorewe icyo ari cyo n'uburemere gifite ku buzima bwacu kuko umuntu ashobora kuvuga ngo baramvuze none narakomeretse kirasa uwo muntu kisha kwa kimukomereye iyo nta kindi kintu ariko undi muntu baramwiciye cyangwa se undi muntu bamufashe ku ngufu urumva izo revo zo gukomereka ntabwo zingana utewe n'ibintu n'ibyo bintu byose byabo cyangwa se undi muntu yararenganyijwe kuva akiri mutoya agirirwa nabi arererwa mu maboko mabi iyo umuntu ufite umutima w'umugome aramubabaza ibyo bintu byose murumva ko bibabaza ariko ntabwo bingana undi baramuvuze gusa wenda bavuga tufite amaguru mabi cyangwa se useka nabi cyangwa se simbizi ntufite ikibuno cyangwa se urafite kinini cyangwa se uri mugufi cyangwa se urumva ntabwo ibyo bipimo byo kubabazwa bingana bose cyakora barababaye ariko ntabwo bingana rero uburemere cyangwa izo nivo zo kubabazwa no gukomereka ziraterwa ikintu cya mbere mvuze ziraterwa n'uburemere bw'icyo twakorewe icyadukozweho uburemere bifite cyangwa se cyatubayeho noneho ikindi cya kabiri ni uwagikoze uwo ari we umuntu wakubabaje uwo ari we uwo yari we mu buzima bwawe nabyo bizongera cyangwa se bigabanye uburemere umuntu antutse yigendera ku muhanda cyangwa se akambabaza n'umuntu wa kure burya ntabwo byangiraho uburemere cyane ariko uwo muntu uwo ari we mu buzima bwanjye niba ari umuntu wanjye wa bugufi niba ari umuntu nakundaga cyangwa se umuntu wari warakunze niba ari umuntu wari warashyizemo icyizere cyawe cyose cyangwa se umuntu wari ufite inshingano zo kukurinda no kukugirira neza iyo umuntu akubabaje igikomere no kubabazwa biragenda bikaremera cyane niyo mpamvu igikomere umugore yatewe n'umugabo kiremera niyo mpamvu igikomere umwana yatewe n'umubyeyi kiremera niyo mpamvu igikomere watewe n'umuvandimwe kiremera niyo mpamvu igikomere watewe na pasiteri kuko wamushyizemo icyizere kiremera nuvuga ngo ni umuntu wari ukwegereye ni umuntu wakagombye kukurinda no kugukunda ariko noneho ni ukubabaje ndimo ndavuga ibintu bikomeye kuko turi kuvuga kugukomereka tuvuga umuntu wafashwe ku ngufu n'umuntu wa rubanda bizaramwisha biramubabaza biratanga ariko ni umuntu wafashwe ku ngufu na se cyangwa n'umuvandimwe ni biremera kurushaho ni ukuvuga ngo uburemere bw'ibidukomeretsa n'ibitubabaza bugenda burushaho gukomera bitewe n'umuntu watubabaje iyo ari umuntu wa bugufi nasanze imibabaro myinshi nako ni nako biri imibabaro myinshi iri mu isi iri mu miryango se yose yatewe n'uko abantu bagiye babazanya ari abantu ba bugufi abagore barimo barira uyu munsi bafite agahinda mutima kadakira n'uko bagatewe n'abo bari barakunze n'abagabo babo abagabo bashizemo ibyiringiro imishinga ikamushiramo akumva ntacyo amaze n'uko bababajwe n'abagore babo n'abantu ba bugufi abana benshi bababaye uyu munsi bamwe bari mu madroge abandi barihakana ko arahakana ko ari umuhungu undi agahakana ko ari umukobwa undi benshi ni imibabaro iri aho hafi yavuye mu babyeyi yavuye aho hafi n'ibindi nk'ibyo ngibyo imana itugirire ubuntu icya gatatu ishobora kuzana uburemere nanone ni uko icyo gikomere cyangwa umubabaro wasanze umutima wawe umeze ni ukuvuga ngo umuntu ntakomereka rimwe tuvuge uyu munsi reka ngaruka ku miryango niho ibikomere byinshi birunze umuntu yagiye mu rugo yizeye ko umugabo cyangwa umugore azamubera byose azamubera se akamubera nyina akamubera umuvandimwe wenda abandi yarabapfushije asanga ngo igikomere cyo gupfusha cyangwa se cy'ubupfubyi ahageze wa mugabo cyangwa wa mugore yizeye si uko byagenze ahubwo amubereye mubi ni ukuvuga ngo kuremera n'ubukana bizarushaho kwiyongera ko byasanze n'ubundi umutima usanze warashenjaguritse imana yatugirira ubuntu ikindi kintu nabonye ahangaha uburyo eta y'umutima cyangwa imiremerwe yanjye yari imeze cyangwa imiremerwe yawe yari imeze bituma igikomere n'icyo ukorewe kiremera ni umuntu nanone ushobora kuba yarabayeho neza ariko icyizere cye cyose kiri mu bantu kitaraba muri Kristo buriya kwizera abantu ni byiza ariko kuri revo nyine y'abantu umuntu wese ni umuntu yapfa umuntu yahemuka umuntu yahinduka kuko ni umunyantege nkeya rero iyo tutarabona iyo mibabaro abantu bajya bateza abandi ngo tubimenye cyangwa tukumva ni ibintu bya kure bituma tugira icyizere cyinshi mu bantu noneho umuntu akazatungurwa n'undi muntu nagira ngo uyu munsi twebwe turimo tuganira icyizere cyacu tugisuke muri Kristo Yesu hanyuma n'abantu tubizera ariko nk'abantu tubahe tubasigire kamarije k'imbabazi bizatuma nibakosa tuvuga ngo yewe ni abantu nk'uko natwe turi abantu barakosa nk'uko natwe dukosa ariko iyo umuntu wamumariyemo ubuzima bwawe bwose urapfa iyo akubabaje urapfa abari muri Kristo Yesu rero umuntu tumariramo ubuzima ni Kristo
hanyuma abagabo bacu tukabakunda nk'abagabo, abagore bacu tukabakunda nk'abagore, abana bacu tukabakunda nk'abana, abavandimwe bacu tukabakunda nk'abavandimwe, ariko ubuzima bwawe budashiriye muri we. Iyo ubuzima bwawe bwashiriye mu muntu iyahemutse cyangwa se yapfuye, nawe urapfa, usa nk'aho upfanye nawe, kuko ubuzima bwawe bwose bwinjiranyemo nawe. Ese ndimo ndababuza kwizera abantu no kubakunda? Oya, tubakunde, tubizere, ariko twibuke ko ari abantu, kandi ari abantu badahoraho, ndetse ari abantu bafite intege nkeya. Mbanje kuvuga ibi bintu byinshi kugira ngo bidufashe kwitekereza. Iyo twumva ijambo ry'Imana kugira ngo ridufashe kandi dukize, ikintu cya mbere dukora ni ukuryerekezaho. Nibyo tuvuga tukabyerekezaho mbere y'uko tubijyana ku bantu. Ushobora kumva nta bintu biremereye cyane byabaye ku buzima bwawe, ariko nk'uko navuze, ntushobora kuba mu isi imyaka runaka utarahura n'ibintu bibabaje. Kandi Yesu yifuza ko twakira burundu nk'abatarigeze bababazwa, tugakira burundu, tugasigara tubyibuka mu mutwe, ariko bitaffectinze imitima yacu, bitaffectinze ubuzima bwacu, ntacyo bidutwaye, bikaba mu mateka yacu ariko bitari mu maso yacu, bitatubuza kunezererwa umwami no kuba cyangwa se kuba icyo Imana yatugereye yatugeneye. Kira kintu cya mbere navuze kiremereza ubukana bwo kubabazwa no gukomereka bitewe n'icyo wakorewe cyangwa n'umuremere bwacyo. Hari akandi kantu karimo kubabazwa no guhemukira kandi uri muri position udashobora kwirwanaho. Tuvuga uyu munsi umwana ashobora kurerwa mu muryango utamukunda, biramenyere ukunda kuvuga ba mukase, ariko mukase ntibivuga umuntu mubi. Burya aho ba mukase beza, winjiye muri urwo rugo, ukinjira muri urwo rugo ujemo bwa kabiri, wende mu mama yarapfuye cyangwa se habayeho n'ibindi, dore ko isi irimo ibintu byinshi. Ntabwo bivuga ngo umuntu agomba kuba mubi, ariko birashoboka ko yaba mubi. Reka dutange urugero rwa mukase mubi. Ni ukuvuga ngo yagiriye umwana nabi, umwana ari muri position itari yo kwirwanaho, cyangwa se umwana baramuteroriza, baramwima, abafatwa ngufu ajya, ariko ari muri position itari yo kwirwanaho. Ibyo nabyo byongera ubukana, ku buryo niyo ukuze ukurana nabyo. Uhora uri umuntu udafite ijambo, uhora uri umuntu nta nubwo wibu, mbese ntumenye neza ko wakuze none ufite imbaraga zo kwirwanaho. Imana yaje tugirire ubuntu. Mu byazanye Yesu rero, inkuru nziza nuko mu byazanye Yesu atari ukwandika izina ryawe mu gitabo cy'ubugingo ngo none uzapfa ujye mu ijuru gusa. Mu byazanye Yesu harimo kuguha agakiza kuzuye, harimo kugukiza cyangwa se kudukiza imibabaro yose. Afite imbaraga zo kudukiza imibabaro yose. Mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya igice cyawo cya 53, uze kugisoma cyose, ariko ngenda somamo imirongo ine gusa kugira ngo twumve uburyo Imana yacu itangaje. Yashyize imibabaro yacu n'intimba zacu kuri Kristo kugira ngo tube bataraga, tube bazima. Mu yandi magambo, Data mu ijuru yari azi ko nyuma y'uko icyaha kije mu isi, imibabaro izaza byanze bikunze, imibabaro izaza kubera icyaha. Haravuga havuga kuri Yesu, Yesaya 53 kuva ku murongo wa gatatu ndetse n'uwa kane, ngo yarasuzugurwaga akangwa n'abantu. Yari umunyamibabaro wamenyereye intimba, yasuzugurwaga nk'uko nk'umuntu abandi bima amaso, natwe ntitumwubahe. Uyu Yesu tuvuga mu cyubahiro uyu munsi, uyu Yesu wicaye iburyo bwa Data, dore uko yari ameze ku musaraba, ajya gupfuhira ibyaha byawe ndetse n'ibyanjye. Ngo yarasuzugurwaga akangwa n'abantu. Mu bintu bibabaza umutima harimo kwangwa. Nta kintu kibi nko kwangwa, nta kintu gikomeretsa nko kumva utemewe cyangwa utakiriwe, udakunzwe. Ngo yarasuzugurwaga akangwa n'abantu, yari umunyamibabaro wamenyereye intimba, yasuzugurwaga nk'umuntu abandi bima amaso, natwe ntitumwubahe. Ngo ni ukuri intimba zacu. Iri jambo intimba ni agahinda gakabije, ni umubabaro urenze. Ngo ni ukuri intimba zacu nizo yishyizeho, imibabaro yacu yose niyo yikoreye, ariko twebweho twamutekereje nk'uwakubiswe n'Imana, agacumitwa nayo ngo agahetamishwa n'imibabaro. Ku murongo wa 10 dusimbuke. Ngo ariko Uwiteka yashimye kumushenjagura, yaramubabaje, ubwo ubugingo bwe buzitambaho igitambo cyo gukuraho ibyaha, azabona urubyaro, azarama. Ibyo Uwiteka ashaka bizasohozwa neza n'ukuboko kwe. Azabona ibituruka mu bise by'ubugingo bwe. Mu bise, urabizi n'ibyo bifata umugore mbere y'uko abyara. Azabona ibituruka mu bise by'ubugingo bwe bimwishimishe, bimuhaze. Umugaragu wanjye ukiranuka azatuma benshi baheshwa gukiranuka no kumenya, kandi azishyiraho gukiranirwa kwa benshi. Azabona ibituruka mu bise by'ubugingo bwe bimwishimisha. Aha ngaha ibiva mu bise by'ubugingo bwe bikamwishimisha ni agakiza k'abantu benshi bazajya kubana n'Imana mu ijuru, ariko kandi n'abantu bakize mu minsi tugifite hano ku isi. Mu bintu binezeza Data muri ibi bintu bituruka mu bise bya Yesu kujya ku musaraba no kwishyiraho intimba, ni ukukubona uri mutaraga, warakize imibabaro, uri epanui, unezerewe. Yesu yarakijije
mu mwuka ariko ko izina ryawe ryanditswe mu gitabo cy'ubugingo ariko hano ku isi uri umuntu ufite ubuzima nibyo bintu binezeza Imana ntago data ashimishijwe no kukubona warakijijwe uri umukristo uri mujya mu ijuru ariko agahinda karakuzonze uri umurakare mu yandi magambo mu nyigisho nk'izi dufata akanya ko kwisuzuma ntago umunezero Kristo yatugeneye ari umunezero w'igice bya bindi byo guseka rimwe na rimwe kwishima rimwe na rimwe ni umunezero wuzuye kandi witeka ngo azabona ibituruka mu bise by'ubugingo bye bimwishimishe data yaduhaye muri Kristo ikintu cy'igipfungika cyuzuye harimo agakiza kakujyana mu ijuru harimo gukira ibikomere n'imibabaro watewe n'isi hari imibabaro duterwa n'abantu hari n'imibabaro twazaniwe n'amahitamo mabi cyangwa se n'ibya Yesu ayifuza kuguki kuko iyo wakize neza muri ibyo bice byose nibwo ushobora guhagarara Kristo neza ugatanga urukundo rwe mu bandi bantu ukaba umukristo attracting. Nifuza ko dutekereza kuri iki kintu igihe Imana yatoranyaga ubwoko bwa Isiraheli bwa mbere na mbere yashakaga ishyanga rizajya ritera ishyari andi mahanga bazengurutse bakabona bameze neza bikabije ku buryo andi mahanga azaza kuba azisiraheli atari ku mwebwe mwabigenje gute bakavuga ngo twebwe nta wundi mwami tugira Imana niyo itubereye umwami ni ukuvuga ngo abakristo benshi twarafeyirinze kuri iyo ngingo ntago dufite ubuzima bukurura ntago dufite ubuzima buryoshye umuntu yakwifuza kubamo sindavuga sibwo simvuga mu bifatika wagize amazu n'amafaranga n'ibindi nk'ibyo ndavuga ubuzima bufite umunezero mwinshi ubuzima buryoshye butuma umuntu yifuza kumenya ibanga ryanjye rero twagize ubushobozi bwo gukira mu mwuka twinjira mu mirimo y'Imana turi mu makorali turabavuga butumwa ariko hari igihe ugira agahinda kuko umuntu avuga ubutumwa afite ijambo ry'Imana riguye muri ariko wa mureba ugasanga nta munezero habe na gatonyanga ugasanga inyigisho zirimo inkyuro nyinshi indirimbo zirimo inkyuro nyinshi nta buryohe nta rukundo yasuka kuko nawe ntabwo arakira rero ibyishimisha Kristo kuri umurongo wa 11 ngo azabona ituruka mu bise by'ubugingo bwe bimwishimisha mwibuka ko adushaka turi bazima n'itorero ashaka n'itorero ridafite umunkanyari ridafite ikizinga n'itorero rya attractinga rimeze nk'uko data yashaka ko Isiraheli ya mbere ibaho ubwoko buzatera andi mahanga ishyari rituma baza gushaka Imana yabo murebere uburyo itorero twagiye dufeyiringa turakijijwe turi abagenzi bajya mu ijuru ariko badafite umunezero kubera ko bababajwe kandi intimba zabo Yesu atari yabasha cyangwa atari yazibatwaza batari bazi munzanira cyangwa batanabimenye hari igihe umuntu avuga ati gukizwa neza haraho ni ukwifata ni ukubaho nta bitwenge ni ukubaho ukanyaraye kugira ngo uzagere mu ijuru ese uwo mukristo arakurura abandi bantu ese hano ku isi uraranye n'umuntu mu nzu umubanye akabona ntujye useka nta bitwenge ntunezerewe ubuzima ntukunda ntubasha kwakira urukundo yakwifuza se ubwo buzima yabona ubwo yibereyemo ari bwo buruta hari ikigero abantu batanze nyirango twagisomye nko kuri WhatsApp cy'ibintu bikorwa bimwe mu kabari ibindi mu rusengero si ibyo gushima ariko biratwigisha ngo mu rusengero sinzi ahantu karazengurutse ahantu ndibaza kwenda nangwe mu kazi telefone y'umuntu irasona mu rusengero urabizi hari igihe umuntu aba yogeje gushyira muri silansiye cyangwa se kubw'impamvu n'igihe utabimenye biterwa n'amatelefoni n'imyaka dufite n'igihe tumaze tuyikoresha telefoni irasona cyane isoni cyane abantu bose bakamurebera icyarimwe kandi bamurakariye kuko nta gato mbese imbabazi tuzifite ku bitonyanga ntabwo ari inzuzi zitemba ntitubasha kubabarira umuntu telefone ye yasonnye mu kabari nako yasonnye mu rusengero biracyari mu rusengero none maze gusona gutya abantu bose baramurebera baramurakarira arasohoka ngo ageze mu rugo kwa yari yajyanye n'umudamu we umudamu aravuga ati nta soni kunkoza isoni mu rusengero nk'umuntu udafite ubwenge uravuza telefone kuriya igasona abantu bose bikagenda kuriya yumva nta muntu umwakira yumva nta muntu ubabara kandi kasaga nk'ari akantu gatoya bakajyana iyo sene noneho mu kabari ngo mu kabari abanywi barimo kwinywera badakijwe badafite Kristo ikirahure kikamucika kikameneka kikubita hasi kikameneka bagahita bati bakongera ikindi bazana ikindi urumva bafite imbabazi zirutse abari mu rusengero bafite kwihangana kuruta uko abari mu rusengero kubera iki turi mu rusengero ariko ntitwakize ibikomere Yesu rero yifuza kuduhindura abantu bakize umuntu wakize imbabazi zizahora hafi gukunda no kwihanganira abandi bizahora hafi kuko byamaze gukorwa imbere muri we. Ndimo ndababwira ibintu byinshi bisa nk'ibigoye ariko Kristo abasha kubikora. Naje kwibaza ku murongo wo muri Yohana igice cya 10, umurongo wa 10 kagace gahera, ubundi hahera ejo havuga umwanzi ntazanywa n'ikindi ariko ndashaka kuvuga kuri Kristo. We arivuga akavuga ngo ariko njyeweho nazanywe no kugira ngo twebwe tubone ubugingo kandi bwinshi. Ndatinze kuri iryo jambo ryitwa bwinshi. Ubundi ubugingo ntabwo wabo barango n'ubugingo bumwe, bubiri, butatu, bune, butanu. Ubugingo ni ubugingo dufite muri Kristo Yesu buhoraho bwo kuzajya kubana n'Imana mu ijuru. Ariko iri jambo rivuga ngo kugira ngo tubone ubugingo kandi bwinshi. Bibiliya y'Icyongereza iravuga ngo I have come that they may have life and have it to the full. Babubone buguzwe to the full. Ese hari ubugingo bw'igice?
ibyo rero bitwereke ko umurimo Kristo yakoze si uwo kuzajya kubana n'Imana mu ijuru. Hari ibindi bintu byuzuye muri we twaberamo inahangaha, babona ubugingo to the full. Bibiliya ijambo ry'Imana ikoresha ijambo rivuga ngo busendereye, busendereye. Bibiliya z'Igifaransa nyinshi zikoresha ijambo anabondance. Anabondance rero harimo gukira imibabaro. Umuntu ahinduka igikoresho cyiza cya Kristo, kinezerewe agakiza, kinezerewe urugendo, kuko Yesu yamukije imibabaro yose. Naraje kugira ngo babone ubugingo kandi bwinshi. Ni ukuvuga ngo ni package, ni iki, ni igipfunyika. Ntabwo harimo akantu kamwe ngo turatikinze urutansi ahawe ubugingo buhoraho. Izina rye ryanditswe mu gitabo cy'ubugingo, ni yikorera imiruho yose, yikorera imibabaro yose, azagera mu ijuru akanyaraye. Oya, ni bwinshi, buruzuye, ni ikintu kigari. Nta mubabaro rero n'umwe ufite, nta mubabaro n'umwe wakubayeho Yesu atabasha kugukiza. Kandi utabyigirisha, Yesu wacu ni muzima kandi arafatika. Utabyigirisha. Nari mvuze ngo utabyigirisha. Hari igihe ugira ibyago, ikintu kikakubaho, ukagira ngo iyo eta winjiyemo niko uzahora. Ariko abari muri Kristo Yesu mufite ubuhamya ko habaho gukira. Mu myaka yatambutse napfushije umuvandimwe twakundaga cyane, buri muntu ariko bakunda abavandimwe be kandi bawumva baba ari bo beza kuruta abandi. Umuvandimwe wanjye naramukundaga kandi yari na mwiza, numvaga ari mwiza rwose kurusha abandi benshi. Noneho muri iyo minsi y'amarira n'ikiriyo nkumva ko ntazongera guseka igitwenge kiri genuine, nkumva umunezero ngira ngo ntuzagaruka. Mu minsi y'ikiriyo n'imibabaro murabizi habamo n'akantu k'aka depression. Hari igihe wumva umeze nk'usaza ukuntu. Najyaga nkunda guhagarara kuri office ahantu yakoreraga kuko nahacaga kenshi mu mujyi. Noneho byararangira napfuye hashyizemo amezi, nahagera ngashaka guhagarika imodoka, nkumva ngiye kujyayo. Urumva uburyo umuntu ashobora gusara aho gatoya, nkongera nkabyibuka ko ntabwo agihari, ngakomeza urugendo. Nkumva amarira n'agahinda hari ntibizashira. Nongeye kumenya ko Yesu, koko Yesu ari muzima, umubabaro ushize mu mutima burundu. Ukaba ubyibuka wari ufite umuvandimwe, ukumva uramukunze, ukumva uramukumbuye mu gihe runaka, mu birori runaka, ariko ukumva wa mubabaro ntukiriyo kandi utabyigirije. Mwibuke ko imibabaro itugeraho bitewe na revo cyangwa umuntu uwo yari ariwe mu buzima bwacu. Tekereza noneho gupfusha umugabo, gupfusha umwana, gupfusha. Dufite n'inkuru mu Rwanda ngira ngo abantu benshi barayizi, y'umubyeyi umwe wapfushije abana n'umugabo icyarimwe. Imva ye nubwo twaba tutaziranye ko imva ye yo tuyisanze rusoro, ugira ngo ni urwibutso rwa genocide kubera ukuntu bikomeye. Nuvuga ngo ni ikintu cy'indengakamere, ntabwo twakigiranye wenda nuko twabuze umuvandimwe. Ariko nasanze Yesu byose afite imbaraga zinjira mu mutima w'umuntu akabasha kubikiza, akamuha ubugingo to the full, ubugingo unabundance, ubugingo bwuzuye. Ndagusaba rero ngo umuzanire umutima wawe, kuko gukira ni inyungu zacu twebwe abagituye inahanga. Igitabo cy'imigani kirimo ibintu byinshi bivuga ku ngaruka zizanwa n'umutima ubabaye. Imigani 15, mu 15 haravuga ngo iminsi y'umunyamubabaro yose ni mibi, ariko ufite umutima unezerewe ahora mu birori. Iminsi y'umunyamubabaro yose ni mibi. Reka tugarukire aho ngo iminsi y'umunyamubabaro yose ni mibi. Uzi ukuntu bigenda? Ni ukuvuga ngo umubabaro wagumyemo uguma ahantu. Impamvu bihindura iminsi yose mibi niyo yabyaye, ntago bimuha umunezero nk'abandi bantu batarabonye umubabaro. Niyo yashingiye, niyo yaguze indi nzu, niyo yaguze indi modoka, niyo yabonye ikintu. Iminsi yihora ari mibi. Hari ukuntu umunezero w'ibindi bintu byose ahabwa bitagera muri wa mutima wababajwe, ariko Yesu we abasha kugerayo, iminsi yacu igahinduka iy'ibirori. Hari ahandi hantu nanone avuga mu migani ko umutima unezerewe, ni imigani 17:22, umutima unezerewe ni umuti mwiza. Niyo usomye mu Bibiliya z'Icyongereza avuga ngo ni medicine nziza, ni ukuvuga ngo ni umuti nyamuti. Umutima unezerewe ni umuti mwiza, ni umuti ukiza, ngo ni umuti utera kugubwa neza. Niko biri ijambo ry'Imana ivuga ngo noneho umutima ubabaye ngo wumisha amagufa. Ni ukuvuga ngo ni inyungu zacu ko twazanira Kristu ibikomere bizacu kugira ngo Yesu adukize. Noneho rero mwibuke ko titre yacu ivuga imbaraga zo gukira ibikomere no kubabarira. Ngiye gusa nk'aho mbicurika, ni ukuvuga ngo mu bintu bizadufasha gukira ibikomere harimo ikintu cyitwa kubabarira, kitajya cyoroha kuvuga bitewe n'ubukana bw'ibyagukorewe, bitewe n'uwabigukoreye. Ariko kubabarira niyo ntambwe ijyana mu gukira ibikomere rwose, umuntu agakira. Ikibazo tugira mu kutababarira, iyo utababariye ufite abantu bakubabaje kandi ubitse mu mutima wawe, bikumerera nk'aho ubana nabo kandi ahantu hafunganye nko muri gereza. Ni nk'aho mbese ni nk'aho wowe n'umuntu wakubabaje mwaba mufunganye mu kagereza kamwe. Murabizi gereza ntago kenshi haba ari hanini, mufungiranye ahantu hamwe. Iyo umutima utarabasha kubabarira, ni ukuvuga ngo wowe n'uwakubabaje mwaba mufungiranye muri gereza. Iyo mufungiranye ahantu muri gereza, uwo muntu umureba umunsi ku munsi, mwamwegeranye
kandi mu bisanzwe muri mu buzima buri fizike wakubabaje ashobora kuba atuye mu kindi gihugu yewe ashobora no kuba yarapfuye ariko mu mwuka wawe mu bugingo bwawe mawumeze nkaho mufungiranye muri gereza imwe mukayibanamo ukayibanamo n'uwakubabaje mwegeranye iteka kubera iki bimeze gutya nuko mu byishimo byawe hari ikintu kigiye kugushimisha ikintu giye kugeraho uhita wibuka wa muntu wakobaje wa muntu wakobaje akaba ari utumye wende byishimo byawe bitari bwuzure no kuvuga ngo muregeranye muri distance ashobora kuba ari kure ari mu gihugu cyakure cyangwa se yaranapfuye ariko kuko mufite mu mutima n'imbere muri wowe ibyishimo byawe ntaga biburamo iyo wishimye uhita wibuka ko wari kuba wishimye cyane yaba tarakoze cyakindi no mubabaro wawe nabwo ntago ahabura iyo hagize ikintu kikubabaza gita kikuba kenshi gatuvuga ngo ubumbabaye byikubye kenshi kubera ikintu yakoze mu buzima bwanjye kubera uruhara afite mu buzima bwanjye nuvuga ngo umuntu murahorana mu byishimo mugahorana mu mubabaro kandi yarakubabaje ubundi umuntu watubabaje twakufize ko atatuba hafi ariko iyo tutamubabariye iyo tutabishyiye Kristo ngo dushoboze duhorana nawe mu byishimo tuba turi kumwe mu mubabaro tuba turi kumwe none ikindi kintu gitangaje no muri achievement zacu urabizi hari ibintu ugeraho tuvuge nk'iyo reka ntange nk'urugero umwana wabuze uko yiga kubera ko base wabo banyina wabo se banyirasenge se batamwishyuriye amashuri none akagira gutya kiga ku bwubuntu bw'Imana kandi agahinduka umuntu ukomeye akagira akazi keza nuvuga ngo achievement ze iyo zigezeho ntagaze enjoyinga wenyine azenjoyingana na babantu bamubabaje kubera iki ashaka kubibamenyesha no kubereka ko burya nabaye umugabo nubwo mwashatse kumbimbwa ugasanga uwakubabaje murabana muri achievement zawe mu byo wagezeho mukabana kuko urifuza ko abimenya akamenya kutabaye imbwa akamenya kuta utapfuye nkuko yashakaga kupfa ugasanga ntago enjoy inzu buzima ntago ubunezerewe kuko wakubabaje uramugendana mu mutwe no mu mutima uzakora uko ashobora yabimenye ko buryo wabaye umugabo bya bindi wabigeze wabayeho enewe nubwo yashatse kuba imbwa ariko ntiwayibaye ugasanga noneho na bya bindi byanze urabona hari ibintu dukora bikanga ubundi gukora ibintu bikanga ubwabyo birababaza none iyo ufite umuntu wakubabaje bibabaza dubloma bibabaza twice kubera iki urarwana no kubihisha ibyakugoye wenda n'urugo rwasenyutse ni business tagenze neza wize suratsindwa fiance se yakwanze bya bintu bitagenze neza utekereza ko umwanzi wawe azabyishimira uragira kurwana nabyo ku nshuro ya mbere kuko ubwabyo birababaza ugira no gushyiraho izindi imbaraga zo kubihisha wondi waguhemukiye kuko udashaka ko amenya ko weshuwe ko wa feelings ugasanga ntagunezerewe ubuzima kuko murabitwaranye ariko uyu munsi turavuga ubuntu bw'Imana bonerwa muri Kristo Yesu ushobora kudukiza byukuri Imana yacu tugirire ubuntu imbabazi niyo ntambwe ikomeye ya mbere yo gukira igikomere watewe n'abantu igikomere watewe n'ibihe nacyo kirakira ku rugero rungana n'uburyo wihaye Kristo Imana yacu itugirire neza biratangaje uburyo Yesu ntacyagwa atinya uburyo Yesu nta mubabaro avuga ati uyu urakomeye ni muwujyane kuri uyu wo ni munyize biratangaje uburyo imibabaro Yesu yose ukwingana na yayindi dakwirwa mu matwi mu minsi mike cyangwa mu myaka mike yamaze ndi pasteli amatwi yange yumvise ibintu narinzi ko bitabaho wenda nkajya mvuga ngo reka tuvuge Imana ishimwe ko abanijeriya batumva ikinyarwanda narotaga nkibwira ngo biramutse binabaye wenda byaba biba muri Nigeria kuko kwera za filime za Nigeria twajyaga tubona zirimo abantu baroga n'ibindi amatwi yange yumvise ibintu bibera mu Rwanda mu bantu tuvuga ururimi rumwe dusa tumeze kimwe burya bya bintu nategeza ko biba muri filime za Nigeria burya biba mu Rwanda nuvuga ngo isi ifite imibabaro umuntu akubwira kwavuga ati buretse gato dufate pause uyu muntu yagukoreye iki uyu muntu akora ibi nibi kandi iyo mibabaro iri mwibuka ko uburemere bwayo buzanwa nuko biri hagati y'abantu bakundana umugore akabwira umugabo ati nzakurushya nzakubabaza kugeza igihe uzicuriza icyo wanshakiye umugabo akabwira umugore ngo nzakubabaza nzaguhindura umusazi kugeza igihe uzicuza kuba waramenyanye nanjye ibyo bintu ariko mwibuka ko abababaye abababajwe nibo babaza abandi hurt people hurt people abababajwe bababaza abandi nta muntu muzima ufite umutima ukize wagambirira kubabaza undi muntu nta n'inyungu ari bubikoremo ariko ibyo bintu birahari aho umuntu aguhindura umusazi ukagera igihe ukagira ngo warasaze aho umuntu akubwira ko nta bwenge ugira ukagera igihe ukagira ngo nta bwenge ugira aho umuntu akubabaza akavuga ati nzakubabaza kuko abantu barabizi ko ngiyewe ndi umuntu mwiza kugeza igihe uzijyana ukivana muri uru rugo ibyo bintu byose birahari n'ibindi umuntu atabasha kuvugira no muri public Imana yatugirira ibyo bintu rero byose uko bingana ntabwo Yesu wacu yigeze atinya kuvuga ngo nitumubi tubimuzanire yemwe abarushye n'abaremerewe
nimunsange ndabaruhura. Muri Kristo harimo ikiruhuko cy'ukuri. Ikiruhuko ufite amateka ameze kuri. Ikiruhuko wikoreye background y'imibaba. Ikiruhuko warababajwe n'uwo mwashakanye, ikiruhuko warababajwe n'uwo wabyaye, ikiruhuko warababajwe n'umubyeyi, ikiruhuko warababajwe n'umuvandimwe, ikiruhuko warababajwe n'isi. Hari igisi igera ku muntu ukabona ntiyabaye feya wa mugani w'abantu. Ukabona nta nyoroshyo namba yigeze ishiramo. Nigeze kugera ahantu hari umwana wavukanye ubwandu, yari umwana mukuru. Ababyeyi be ntibamureze kuvukana ubwandu, nta ruhare yabigizemo. Yari impumyi muri ubwo bwandu, yakuyemo guhuma amaso, akuramo indwara nyinshi cyane ziri ku buzima bwe, ariko yarakijijwe. Cyari ikiganiro none aza kunshyira ku ruhande aravuga ati, se kurimo utanga ibyiringiro mu bajene, utanga ibyiringiro n'ibiki n'ibiki, ubu nanjye ese nashaka, ese nabyara, ese ukumva ubuze icyo wowe nk'umuntu cyangwa wowe nk'abutanse wamusubiza. Ubwo ni urugero runje mu mutwe, ariko mwisi arimo barumye. Ariko Yesu ntiyigeze agira ubwoba. Ndagira ngo uyu mwanya ni séance, ntitubere amagambo, kuko nta n'amagambo numva menshi fiti. Ahubwo dusaba ubuntu bw'Imana bumanuke mu mibabaro yose, yaba iremereye, yaba ya indi twumva mu busanzwe isa nta kitwaye, ariko ifite icyo yaduhinduyeho. Iyo imvugo itari nziza yose yamvamo, nuko hari ikintu runaka kinjye mu buzima bwanjye kikagira ikintu gihindura. Nkaba ntabasha gukunda, nkaba ntabasha kwihangana, nkaba ntabasha gutanga ineza. Ushobora kuvuga ngo sinafashwe ku ngufu, sinabaye wenda ipfubye, sinarezwe n'ababyeyi, sinanzwe cyane, ntabwo bikabije. Ariko hari imibabaro y'isi yagiye kugeraho. Ibyo nabyo tubishyire Yesu, tumubwire ngo Yesu waravuze ngo mwese abarushye n'abaremere nimusange ndabaruhura. Ndashaka ikiruhuko cy'ukuri, ndashaka gukira byukuri, ndashaka kuba mu mutima wanjye nta muntu n'umwe nikoreye. Mwibuke ko kubabarira ni processes, ni urugendo. Kandi aho Yesu abera mwiza, ntabwo azangwa kwempoze imbabazi ngo avuge ngo urutanse we babarira, niko bivuze, niko byanditswe babarira. Yesu ikintu cya mbere ashaka ni ugukiza umutima wababaye. Arabanza avuga ati urutanse umutima urababaye, banza uwunzanire, uwunzanire ngo ukoreho. Arabizi ko nawe ukoraho n'iby'imbabazi nzabibasha. Reka rero dufata akanya dushyire Yesu imitima yacu. Hari n'igihe tubabazwa natwe ubwacu, natwe tukananirwa kwibabarira. Mu biganiro njyanirana n'abantu, nagiye mpura n'abantu bananiwe kwibabarira, kavuga ati nakoze amahano, nahemukiye umuryango, nahemukiye abana banjye, nahemukiye urugo rwanjye, akumva nta mbabazi akwiri. Muri Kristo hari imbabazi. Iki cyanditswe kiravuga Matayo 11 28 kugeza kuri 30 ngo mwese abarushye n'abaremerewe nimuze munsange ndabaro. Mwese abarushye n'abaremerewe. Ushobora kuremererwa n'amateka yawe, n'amahitamo mabi wagize, uyu munsi akaba gufiteho ingaruka. Ushobora kuremererwa n'ibyo wakorewe n'abantu, ushobora kuremererwa n'ibyo utakorewe n'abantu byakwituyeho utabigizemo uruhare. Ushobora kuremererwa n'ibyo byose ukaba uri umukristo, ariko ubukristo bwacu no kwenjoyinga agakiza tukaba turi nko kuri 40% cyangwa 30% ya fullness y'ubugingo. Bwa bugingo yaje kuduha to the full, bwa bugingo yaje kuduha bwinshi, bwa bugingo yaje kuduha an abundance. Ndagira ngo buri mu ruho wose utekereza ko ukuremereye umunsi wibuka, uwo wakenyereho tukawukenyeraho tukawirengagiza, byose tubimuhe uyu mugoroba. Mwese abarushye n'abaremerewe nimuze munsange ndabaruhura. Iyi miruho kukuremererwa nibyo bituma umuntu ashobora gusigarana n'umuvandimwe umwe, bakaba ari babiri, ariko uyu munsi bakaba batavugana. Iyi miruho mu buremere nibwo bishobora gutuma umuntu agira umubyeyi ariko bakaba nta hantu bahurira. Iyi miruho uburemere byo bishobora gutuma umuntu aba yarabyaranye n'umuntu ariko akaba adashaka kumureba ku maso. Ni imiruho myinshi, ni imibabaro myinshi, ni ibintu byinshi. Iyi miruho n'uburemere nibyo bishobora gutuma uba umuntu utabasha kwihangana, uba umuntu udatanga ijambo ryiza n'umunsi warimwe, cyangwa se rimwe na rimwe ritanga ubundi nawe ukitungura. Sinzi niba mujya mwitungura ukumva uvuze ikintu utakabaye uvuga. Iyi miruho n'uburemere nibyo bizana kutagirira abandi bantu imbabazi, tugahora turi abacamanza, ukumva kuko nta gatonyanga ko kwihangana gahari. Imana itugirire ubuntu. Ngo mwese abarushye n'abaremerewe nimuze munsange ndabaruhura. Murongo wa 29:30 bikaduha igisubizo cy'uburyo umuntu aruhukamo. Abantu bose mu by'ukuri bakeneye ikiruhuko, ariko hari icyo dukwiriye gukora kugira ngo twakire ikiruhuko. Yesu yakoze ku musaraba akishyiraho intimba zacu, kirahagije. Ariko we kugira ngo wakire ikiruhuko cyose Yesu yagufatiye, wakire gukira umutima, ugire no
kumva bishaka ubundi ntambwe ya mbere yo kubabarira n'ukumva umuntu abishaka hari giye wumva iyo sije batane uwo bavuga ibindi ariko uwo muntu ukabwira imana nga mana urabizi mana ntiwansaba kubabarira kanaka nta ibyo ntiwabinsaba intambwe ya mbere no kugira ubushake no kubwira imana ngo mana numva ahandi byashoboka ariko yiwe ntibyashoboka mana shoboza kuko nziko uri imana y'imbabazi udusaba kubabarira kuko natwe twababariwe byinshi mana magutera iyo ntambwe ya mbere shoboza nibyo ntambwe ya mbere warayiteye waragize waramaze kubyifuza saba imana ngo mana nyigisha nababarira nti ruhura umutima wanje shoboza niba ngo warahageze bwira imana ngo mana ni gute noneho nagera n'ahantu kumwifuriza ibyiza ni gute noneho ntanezezwa nibi byamubayeho ni gute noneho iyi kiganiro kirimo kivuga ko yananiwe ko yatsinzwe nagera ahantu kitakiryohera amatwi yanjye ni gute natangira kumukunda no kumwifuriza ibyiza ntezeze intambwe mwami waba ikidushoboza rwo kwakira iki kiruhuko kiri ku murongo wa 29 ngo mwemere kuba bagaragu banjye munyigireho kuko ndi umugwaneza kandi noroheje mu mutima namwe muzabona uburuhukiro mu mitima yanyu ikigero tuzakiramo ikiruhuko Kristo atanga ikigero tuzaruhukamo ukaba umuntu uruhutse ufite umutima ukize umutima unezerewe n'igipimo bizangana n'igipimo wigira kuri Kristo mwemere kuba bagaragu banjye munyigireho kuko ndi umugwaneza kandi noroheje mu mutima namwe muzabona uburuhukiro mu mitima yanyu Abakristo benshi ntibafite ikiruhuko kuko tudafite umwanya uhagije wo kwigira kuri Kristo. Kwigira kuri Kristo ni iki? Ni igihe Yesu ambwira ibintu avuga ngo Yesu ndabyemeye nubwo ntabyumva. Saba kubabarira. Mana birakomeye simbyumva ariko ubwo wabivuze ngo hari icyo byakora ndabyemeye. Yesu usaba kuba mu ijambo ryawe. Ubwo binsaba kwavuga ko ari umutsima w'ubugingo, kwavuga ko bitunga abantu ndabyakiriye, ndabyemeye ngiye kwitanga. Sinzi icyo bikora niyo mbisomye simbyumva simbona icyo bikora mu buzima bwawe ariko ubwo bisaba ukavuga ko ari umutima w'ubugingo ukavuga ko ari amazi amara inyota ukavuga ko bihembura mana ndabyemeye ngiye kubibamo mwemere kuba bagaragu banjye munyigireho kwigira kuri Kristo ni nko kwemera kuba umwana mutoya wiga muri materemo baravuga baramubwira ngo vuga a akavuga a zamura gakondo ujya kwiga kwandika i akakazamura atazi icyo kazatanga kwigira kuri Kristo ni ugufata ibintu byose adusaba mu ijambo tugatangira kwitoza kabwo ngo Yesu nyigisha abayivuga gute ubwo ni ntambwe ya mbere gukiranuka babi ibi bintu babibamo bate se Yesu uko bikomeye umuntu yababara umugabo wamugize gutya umuntu yababara umugore wamugize gutya se umuntu yabasha kubaho ubu buzima ariko Yesu ubwo binsaba nyigisha no kubibamo mwemere kuba bagaragu banjye munyigiro nibwo muzabona ikiruhuko uburuhukiro mu mitima yanyu igipimo twigira kuri Kristo kirangana n'igipimo cy'uburuhukiro muri Kristo harimo amahoro menshi harimo umunezero no kwakira urukundo tukabasha gukunda nk'abatarigeze bababara kunda nk'abatarigeze bababara si tegeko ahubwo ni ugukira arakiza imitima yacu akatugeza aho hantu ngo kuko kunkorera kutaruhije n'umutwaro wanjye utaremereye kunkorera kutaruhije kumukorera si ikindi no kudistribuwa urukundo no gutanga urukundo mu bikorinto ba kabiri igice cya gatanu umurongo ngira ngo wa 19 17 duhinduka ibyaremwe bishya 19 atubwira ko twahawe twunzwe n'Imana muri Kristo Yesu tumaze kongwa n'Imana aduha umurimo twebwe wo kunga Imana n'abantu ntatanga urukundo sinshobora kunga Imana n'abantu Yesu yiyunze muri Kristo niyunze n'Imana arangije mu murimo wo kunga abantu nawe ni mu rukundo honyine umurimo wo kunga abantu n'Imana ushoboka. Yesu yatanze ubugingo bwe kugira ngo atubone. Arangije dusaba natwe gutanga ubugingo bwacu. Ntabwo twatanga ubugingo bwacu uru rukundo rutatwuzuye. Kuko kunkorera kutaruhije, kumukorera kutaruhije n'umutwaro we utaremere. Umutwaro si ikindi. Arashaka ko naba nkuko yakabaye ariwe urahanga kandi sinabikora. Umutima wanjye ari igisenzegere. Ni inyungu z'ubwami bw'Imana kudukiriza imitima. Ni inyungu z'ubwami bw'Imana ku mutima ubaho nta mwene wanyu wanga nta muntu wasenganye wanga nta muntu numwe wanga ni inyungu z'ubwami bw'Imana data arashaka kugukiza ntago hagarara imbere yawe nk'umuntu ugufatira kwimbona ngo ubwire ngo babarira n'utababarira ntuzajya mu ijuru ntago data ruka akora ntago Kristo ruka akora arakubwira ati warababajwe zana umutima wawe emera kunyigiraho hanyuma umutima wawe ukire ubashe kubabara wa mugabo waguhemukiye ubashe kubabara wa mugore waguhemukiye ubashe kwakira abandi bakugiriye nabi zana umutima wawe tuwuvure
mana yashitugire neza nifuza ko twafata kanya ko gusenga byinshi mu bitubabaza inshuro nyinshi ni ibintu bitavugika ni ibintu umuntu atabasha kubwira undi ni ibintu ushobora kuzengurutsa amaso ku isi ukavuga utari ku ibintu nabibwira nde ko bitavugika ese ninde nazabwira ko mama ari umwicanyi cyangwa se ko mama ari umurozi ninde nazabwira kumugabo wanjye ameze gute ninde nazabwira kumugore ninde nazabwira kumuvandimwe wanjye urya ameze gutya cyangwa yampemukiye gutya kandi wenda afite isura nziza n'izina ryiza hanze ugashakisha umuntu wabibwira ugasanga ntibivugika ninde nazabwira ko byagendaga gutya na gutya ukamushaka ku isi ukamubwira nigeze kuvugana n'umuntu uri mu gihugu cyakure mu gihugu cy'abarabu ntabwo mvuga izina rye nta kintu bitwaye hari abantu benshi ngo ninde muntu nabwi nashakije kwisa umuntu nabwira ko wa mugabo twabanye imyaka myinshi wasaga nkaho ari mwiza imbere y'abantu warutunze umuryango nashakije umuntu nabwira ko icyumba cyanjye cyari kimeze nk'ikuzimu ko yankoreshaga ibintu bitabaho nashakije umuntu kwisa nabwira ibintu nk'ibyo numva ndabivuze akumva buze umuntu yabibwira kuko bitavugika umutima ukomeretsa kenshi ubika amabanga menshi ariko Yesu afite amatwi afite umutima wo kubyumva byose no kubigukiza ukagera ku rwego ukira burundu ukagira umutima unezerewe ukabaho imyaka Imana iguhaye ufite umutima wakize ukabaho udafite utuguni tumwe turwaye yaje kuduha ubugingo muri full bwozuye muri abundance bwinshi ntagashaka kuguha impano gusa ngo ugire impano iri kugikomere no kubihirwa ntabwo ashaka kugukoresha gusa ngo ukore imirimo igere kure ariko harakandi gace karwaye yaje kuduha ubugingo bwuzuye bwinshi busendere ibitavugika ibyo tabwira abantu ubihe Kristo abasha kubyumva kandi afite imbaraga zo kudukiza we kwigarukiza no vuga kuti ntacyo ntwaye ibyo byose ndanumva njya nezerwa ntabwo ashaka kujya unezerwa arashaka kubaho nezerewe arashaka kubaho wishimye arashaka kubaho warabimuhaye byose yarabigutwaje kugira ngo nawe none umutwaze ibyo ashaka kumutwaza ibyo ashaka kumutwaza si ikindi arashaka kuba distributeur w'urukundo arashaka gutanga urukundo aho rutari arashaka gutanga ineza arashaka kubabarira byihuse iteka nibaza ku buzima bwa Stefano Stefano yari umusore mutoya ahora nibwira ko ashobora kuba yaratarashaka ni gute umusore bamutera amabuye akavuga amagambo nk'ayo Yesu yavuze kavuga ngo babare ko batazi ibyo bakora iteka ndavuga ngo bari bazi ibyo bakora bateraga ibuye rimwe nyuma y'irindi bazi ibyo bakora ariko nuko yabashije kubona Kristo mu ijuru amaso yakabona Kristo hanyuma ngo muba muri ibyo maso basanga arasa na hamarayika imibabaro tuyishyire Kristo iyo tuyishyire Kristo uburyo dukorera Imana burahinduka tuzatanga urukundo mu nyigisho zacu tuzatanga urukundo mu ndirimbo zacu tuzatanga urukundo mu mirimo mito ya dukora tuzatanga urukundo atari umwambaro wa dimanche hari igitwenge n'urukundo abantu bakenyera babarokore bakabijyana muri repetition bakabijyana dimanche mu materaniro ariko kuwa mbere bakabyiyambura bakamera nk'intare bakaba abantu bashihana bakaba abantu babihiwe Yesu afite imbaraga zo kudukiza kudukiza ibivugika n'ibitavugika imibabaro ishobora guhindura imiremerwe y'umuntu akarinda asaza atari yabo Imana yaramugeye yari umuntu ubundi wagenewe kuza kuri ibintu byinshi kandi byiza umuntu ariko imibabaro yamugezeho yaramuhinduye teroma nawe atazi uwo ari we neza atazi ese ubundi ndi umuntu wishima ese ndi umuntu ugaragaza ibyishimo ese ndi umuntu ubimira ese ndi umuntu ntabwo yimenya kubera ko imibabaro yabaye myinshi iragenda iramuhindura ariko reka uyu mugoroba byose tubizanire Kristo arabishoboye arabibashije reka dusenge afite imbaraga zo kudukiza cyamuka byizera wahaye Stefano umunezero mu masaha yo guterwa amabuye yaguha umunezero kuko we nta uri muterwa amabuye wone ufite imyaka 40 cyangwa 50 cyangwa 60 cyangwa 80 yo kubaho yaguha iyo myaka ufite umunezero wuzuye abera benshi barawusogongeye nawe wawusogongera umunezero w'ukuri akamaramo nakakajambo kavuga kaningura kaninira bira byose bizanwa no kubabazwa bizanwa n'utuntu dutandukanye n'imibabaro itandukanye no kubura urukundo akabimaramo akaduha gusana we reka tumusukire imitima tumuhi yacu irwaye aduhe uwe wuzuye urukundo aduhe uwe wuzuye imbabazi aduhe uwe wuzuye kugira neza
aduhuwe uzuye impuhwe adukize kwa kubyambara nk'umwambaro wa kirokore wo kucyumweru no muri repetition no mu materaniro nk'aya ngaya cyangwa barukore bagusuye ariko nyuma tukawukura biduhindukira ubuzima arabibashije arabishoboye arabishoboye kugukiza ku buryo uhura n'umuntu wakubabaje ntihagire ikintu gisimbuka mu mutima wawe kumvura amahoro kumvura mwifuriza ibyiza arabishoboye umwami w'abantu reka dusengane suka umutima wawe imbere ye umubabaro wose usiga impinduka mu buzima hari igihe tunegrija imibabaro mitoya idukorerwa cyane cyane mu bihugu bikennye kuko tuba dufite ibindi bibazo byinshi ukaba wirwandira n'icyo uri bugaburira abana cyangwa simvuga ibihugu bikennye imiryango yacu abanyafrika muri rusange ukaba ukirwana no kugaburira abana no kubigisha mu ishuri n'ibindi nk'ibyo ngibyo byibanze n'icyo kwambara naho gutura kuburyo indi mibabaro igukorerwa muri ako kanya ibisa nka idafite umwanya ariko umubabaro wose kugeraho ufite icyo ukora mu buzima bwawe niyo mpamvu muri umubabaro wose umuntu akwiriye gushyira Yesu buri umubabaro wose uzana impinduka uhinduzana impinduka muri kamere yawe uzana impinduka mu wo wagombaga kuba we kubura kugira iby'ubura kugira ibyubura mu buzima busanzwe umwana wakuze adafite ibyibanze adafite umwambaro ajya mu ishuri bakamuseka adafite yambaye inkweto zicitse bamusohora mu ishuri uyu munsi cyangwa asaba uwanyuma cyangwa ibya bintu byose bigaragara abantu bakaba baguseka bira bintu byose bifite ikintu bisiga mu buzima bwacu iyo dukuze kora ko tuba dushaka ubuzima turakenyera tugakomeza twumva ntacyo twabaye ariko bifite ikintu bigabanya mu bo twagombaga kuba Imana ifuza ko tugira ubuzima an abundance bwinshi kandi bwuzuye wowe nanjye tugahinduka abantu b'umumaro mu gihe cyacu tugakoresha tugahinduka ibikoresho bizima bitanga urukundo rwa Kristo ahantu hose data dukoreho uyu mugoroba dukoreho nkoranaho n'abakobwa bawe bari muri iki gihugu cy'Ubudage nkoranaho n'abandi bana bawe hirya no hino abadukurikira n'abaza dukurikira hanyuma turasaba ubuntu bwawe mwami ibyo tuvuga bamwe bafite ibiremere bitavugika abandi bafite ibisa nkaho bisanzwe ariko bafite icyo byakoze ku buzima bwawe biraduhindura biduha kureba n'abantu imbabazi nkeya byaduhaye kureba n'abantu ijisho ribi byaduhaye kudaha agaciro byaraduhinduye ntago turabo twagomba kuba turibo muri Kristo Yesu ndasenze wowe udahishwa wowe uzu mutima wa buri muntu wese wowe uzu ubuzima bwa buri muntu wese kugira ngo uyu mwanya ukore ku mutima wababajwe ukize kize igikomere cyo mu bwana umuntu yasinzirije akacyorosa atarigeza kiganira atarigeza kivuga nawe niyo yicaye muganira wowe nawe Kristo muri munyine ntabasha kukivuga icyo nacyo gikoreho umwami w'abami ugikize kiza ibindi bikomere byamujeho mu gukura ku bantu yari yize yasutse mu rukundo cyangwa ikizere cyo cyose bakamutenguha kiza ibyo bikomere byose kiza ibikomere umwami byazanywe n'imibabaro yo mwisi gupfusha kurwaza impanuka ibyo byose mwami w'abami kiza icyo gikomere witeka mana nyiringabo watubwiye ngo yemwe abarushya n'abaremerewe nimusange ndabaruhura ufite imbaraga ziruhura buri mu ruho wose buri mu ruho wose utugeze hahantu mwami dushobora gukunda nk'abatarigeze bababazwa duhe kukubona nk'uko Stefano yakubonye akakubona ngo mu maso ye hagacya mwami ntidushaka mu maso higirisha ntidushaka mu maso hidini umuntu apresenta abandi banyamadini basengana ntago dushaka mu maso umuntu ajyana mu isabato ntago dushaka umucyo umuntu ajyana ku cyumweru ntago dushaka umucyo gusa umuntu ahagararana ku gatuti akabivuga nk'aho ari amahoro turashaka ubuzima bwakozweho nawe turashaka ubuzima buhindutse turashaka ubuzima bwuzuye imbabazi zawe turashaka ubuzima bujojo mu rukundo rwawe turashaka ubuzima buhinduwe nawe turashaka umunezero w'ukuri turashaka ibitwenge byuzuye turashaka amahoro adende asesekaye udukize umunabi wose tujya twibwira ko ariko duteye tukibwira ko ariko tumeze ariko ari umunabi twazaniwe n'ibihe agashiha kihuta twazaniwe n'ibihe dukize Uwiteka Mana nyiringa maze tubashe kukuberaho mu miryango yacu tuba abantu bazana impinduka
abavuye mu miryango yakomeretse igakomeretsa reka mwami bahinduka imiryango itanga urukundo imiryango yuzuyemo imbabazi imiryango ihora iramburiye abandi amaboko imiryango ibasha kubabarira duha urukundo mwami utugeze ku mutima umeze nk'uriya mubyeyi wabonye umwana w'ikiragaruka akamuhobera akamuhobera akamwakirana urukundo rw'iki duha umutima umeze nk'uwawe data duha umutima umeze nk'uwawe imbabazi tutagiriwe reka twebwe tubashe kuzigirira abandi reka se nimbabazi twahawe twebwe tubashe kuzikuba inshuro nyinshi reka urukundo twahawe tubashe kurutanga ari rwinshi reka urwo tutahawe uruduhe mwami tubashe kurutanga duhindura abantu bameze nk'uko ushaka mwami w'abantu reka uyu mugoro habeho kubohoka ku muntu wari ubahanywe mu kagereza n'umuntu wamubabaje reka soke muri iyo gereza mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti ibyishimo bye abisangira n'uwamubabaje atabishaka umubabaro we akawubanamo n'uwamubabaje atabishaka arwana no kumuhisha arwana no kumwereka ibyo yagezeho reka habeho kubohoka mu izina rya Yesu reka umurunga umuhuza n'abamukomerekeje uyu mwanya ucike mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti abahemukiwe nabo bashakanye uwo murunga ucike mu izina rya Yesu wamubere nk'akagozi akagenda nari mu kazi akagenda naho ibyo yifuza kwacivinga abyifuza kubyacivinga kugira ngo yere kuwamutaye ko yabaye umuntu ko yagize ibyagira reko murungu cike mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti abashe kunezererwa imigisha umuha abashe kunezererwa ubuzima kubera wowe Kristo adafite uwashaka kwereka mwami turakwizeye twizeye ubuntu bwawe reko uyu mwanya umuntu wananiwe kwibabarira uwumva adakwiriye kugirirwa ani mahirwe guhabwa indi chance yo kuba ku rugo guhabwa indi chance yo kugira ubuzima bwiza guhabwa indi chance yo kubaho reka uyu mwanya umwe kwakira imbabazi mu mutima we nasanze uri imana ya mahirwe ya kenshi amahirwe atabarika iyo nsomye bibiliya sanga abantu bagiye baba mu buzima bwamese bica ibintu bakabivanga ukabongera ni mahirwe wagiye ukora n'abantu bakoze amahano wakoranye n'abamose barisha abantu wakoranye na Dawidi yarakoze amahano nasanze uri imana y'amahirwe ya kenshi twebwe mu madini yacu ntitubasha kubyumva kuko turatenga tugashyira ku ruhande turi abantu buntu ariko wowe mu mbabazi zawe nasanze uri imana y'amahirwe ya kenshi ndasenze umuntu utabasha kwibabarira uyu mwanya imbaraga zawe zimugereho mwami zimwinjize mu migambi wari umufitiye jambo ryo ryarambwiye ngo hari ibintu wanditse ku buzima bwacu tutarabaho n'umunsi n'umwe mwami ibyo wanditse ku buzima bwe ntabwo yari mesi ntabwo yari imvange ntabwo kwari kubyica ntabwo bwari uburaya ntabwo kwari gukuramo amada ntabwo byari ibintu bibi ibyo wanditse ku buzima bwe ntabwo kwari kweshua ibyo wanditse ku buzima bwe bwari byiza reka uyu munsi mwami ubwo agihumeka jambo ryo ryarambwiye ngo habaho ibyiringiro ngo nubwo igiti cyatemwa ngo ariko iyo cyongeye kikumva amazi hariho ibyiringiro ko cyakongera kigashibuka reka ubuzima bwe mwami bwinjizwe mu mbabazi zawe mu migambi yawe mishya uwiteka mana nyiringabo urakoze kuri umugizi wa neza urakoze kuri umutunzi w'imbabazi reka yinjire mu byo umuvugaho maze mwami mukomezanye nubwo yaba mwami ari mu myaka ikuze yireba agasanga ntagaruriro uri imana y'amahirwe ya kenshi urakoze papa uri umugizi wa neza uri umugizi wa neza uri umutunzi w'imbabazi ndasenze kugira ngo umuntu wibuka izina ry'umuntu wamubabaje mu matwi ye akumva havuzemo injereri akumva havuzemo amafirimbi akumva ntibyakwirwamo nasanze uri imana y'ibitangaza n'ubundi kubabarira ni igitangaza kiruta ibindi nta muntu ubuntu wabyiha nta nubwo muri kamere muntu ndasenze ngukore operation speciale mu mutima w'uwo muntu yisange yabishoboye yisange byifuza yisange mwami w'abami yo yashobojwe nawe Kristo wowe watanze za mbabazi ku musaraba ukavuga ngo data ubabare kuko batazi icyo bakora ni wowe kitegererezo cyacu ni wowe imbaraga zacu ni wowe buzima bwacu ndasenze ngo ibyo wakoze ku musaraba bihinduke ubuzima bw'Uwiteka Mana nyiringabo yo abashe kubabarira azasigare yikora avuga ati burya se byakunda burya se namurekura burya se namubabarira burya se nahura nawe ikiniga ntikimfate burya se namu yo burya se namwifuriza ibyiza burya se bamuvuga ibibi nkumva ndababaye ukora uwo murimo mu mitima y'abana bawe urakoze mwami mwiza mwami tuguhaye nibyo tutabasha kuvuga kuko tutabizi turi abantu ubuntu bariri imiti ibyo twamenye nibyo twabonye nibyo twumvise nibyo twabwiwe ndasenze kugira ngo umuntu wababajwe mu buryo twebwe tutazi tutabashwa no kumva ariko urabizi kuko ijambo ryawe ritubwira ko wageragejwe mu buryo bwose nubwo utakoze icyaha iyo mibabaro yubasha kuyumva iyo miruho yubasha kuyumva ndasenze ngo umukize mwami w'abantu
wiri jambo nubwo twarivuga kajana ritagerayo wowe ugereyo kuko urabishoye urabishoye mwami w'abantu ndasengera abana bawe kugira ngo bagirire neza ndasengera abana bawe kugira ngo bahimbaraga zo kwigira kuri wowe no gutinda kubirenge byawe gutinda kubirenge byawe kubirenge byawe niho dukura imbaraga za byose kubirenge byawe niho duhinduka tugasana nawe igitondo n'umugoro tugasana nawe tukakwigiraho gukunda tukakwigiraho kubabarira tukamenya neza ko natwe twababariwe tukagira imbaraga zo kubabarira abandi tugusabye imbabazi kandi mwami ahantu abantu baje batuganaho bifuza ko tubahandi mahirwe yakabiri ntituyabahe tugusabye imbabazi tugusabye imbabazi kubwo abantu twakatiye tugafunga tugakupa burundu tugusabye imbabazi tugusabye imbabazi aho twatsinzwe abantu batuje batubwira ngo mbabarira nyongera amahirwe ongera unyemere tugatsindwa tugusabye imbabazi tugusabye imbabazi ahantu twari kwitwara mu buryo runaka bwo kubabarira abantu runaka no kongera amahirwe ntitubibashe tugusabye imbabazi kandi tugusabye imbaraga iteka uhora uzana andi mahirwe mashya imbere y'ubuzima bwacu nongera kuzana amahirwe y'abantu bakeneye ko tubabarira y'abantu bakeneye ko tubumva y'abantu bakeneye ko tukomeza kubakira uzabidushoboze kandi witeka mana nyiringabo twakiriye umutima mushya twakiriye umunezero wuzuye twakiriye biriya wadufatiye byose hatabuzemo na kimwe duhinduka abagore n'abagabo bashyitse abasore n'inkumi bashyitse bafite badasuhuza umutima buzuye uburyohe bw'ubuzima buzuye uburyohe bw'agakiza bafite ijuru muri bo bafite umunezero w'umana bagituye inaha ngaha muri iyi si isa gutya muri iyi si yuzuye imibabaro muri iyi si yuzuye imiruho ariko basogongeye ku munezero w'ijuru turifuza kuba mu bantu mwami w'abantu urakoze papa turagushimira abavandimwe baduteguriye umugoroba ubaho umugisha iki gicaniro cy'abakobwa we mu Budage ubaho umugisha ubagire neza ubane nabo bane nabo mu miryango yabo bane nabo mu mago yabo usubize gusenga kose kurimo kuzamuka mu mitima yabo ubabere igisubizo ukore ku kintu cyose cyatuma baganya ukore ku kintu cyose cyatuma basuhuza umutima urwane n'ibibarwanya ubahe imbaraga zo guhagarara mwami abari mu bihe bigoye ubahe imbaraga zo guhagarara kugeza igihe bazasohokana ubuhamya n'amashimwe ubagwirize inyota yo kuba mu ijambo ryawe ujye ubaha uburyo mu mirimo myinshi ubaha uburyo bwo gusabana nawe niba Abadaniyeli barabishoboye mu nshingano zikomeye n'aba bakobwa bawe babibasha urakoze mwami kubw'uyu mugoroba udasanzwe urakoze kubyuremye mu buzima bwacu tuguhaye icyubahiro sabe umugisha abera bose twabanye nabo tuzabana hanyuma subize gusenga kwabo ubaha imbaraga twese dushoboze kurushaho gusa nawe Kristo ku minsi yose dutije no mu myaka tuzamara tuzaguhagarara neza erega watugize intumwa mu kimbo cyawe tuye guhagarara uko bikwiriye iyi sibuze urukundo tukuzuza urukundo kugira ngo tubashe kurutanga iyi sibuze imbabazi n'impuhwe bitwuzuze kugira ngo tubashe kubitanga iteka atari bya rimwe na rimwe urakoze uwo mugisha wadutegurira nk'ibi bituma bibasha kugera ku bandi ubaha umugisha neza yawe tubeho imbaraga zawe zitubeho kuzageza ku musozo w'urugendo icyubahiro cyose nikikugarukire ni mu izina rya Yesu dusenze amen.